uhimbazwe mwami Imana kuko uduhaye amahirwe kandi yo kongera kukuramya uhimbazwe ko waduhaye agakiza ku buntu uhimbazwe Imana ko watanze Yesu Kristo kugira ngo apfe ku bwacu uhimbazwe ku bw'agaciro watugaruriye ko kongera kutwungana Imana ndi hano kugira ngo mpeshe agaciro umurimo wakoreye Gorigota ndacyatuza akanwa kanjye kuri umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye uhimbazwe ibihe byose ya sokozi zayozi bya
Oh, wow.
Tebuke uze dufatikanye kuba mu mubare wabo yacunguje amaraso. Imana ibahe umugisha mwese mu izina rya Yesu. Amen.